manyinya we undekure nawe manyinya we winjira umusinzi manyinya we winyita kazizi dore impamvu ituma nkwiyama kugisenyura hasenyuye mu ruhenge rurahemuza muri byumba no kubyimbinda ikigarura tugaritse kitaramura hataranga ahibuta ruratarutsa ku gikongo rurakobora aho icyangugura cyagati ku kibuyura babuyeza ikibungura babungamo manyinya we undekure nawe musenze manyinya we winyita kazizi indi mpamvu ituma nkwiyama Nyabarongo niwe muhogo ubwo kifa kagemurirwa kamanurira Akanyaru manyinya we undekure nawe manyinya we wigira umusinzi manyinya we winyita kazizi indi mpamvu ituma nkwiyama ukuboko kwanje n'imitsi misa ubu wese ndatitimira umpa icyayi ubwo n'ukuntuka manyinya we undekure nawe manyinya we wigira umusenzi manyinya we winyita kazizi indi mpamvu ituma nkwiyama maso yanjye n'indubaruba ubura bwabaye ifiriti umutwe wanjye n'isaramara manyinya we undekure nawe dore unteranya n'imuhira dore undaza myobora inyaga nzasangira inyanya n'inyoni manyinya we undekure nawe manyinya we winjira umusinzi manyinya we winyita kazizi manyinya we winyita kazizi manyinya wiguma niyo mpamvu muba basaze muragiye twasagiraga neza kwa Kanyandeho abona uri gukurura umuhogo iyo tiyo yawe ushyira muri icyo gifu cyawe sha izakumarira iki kaba kangezemo kandi simba kenshi nawe urabizi muvandimwe rero mubwire wewe wigeze amasinzi umeze nk'ikivagundu ukicaye yishyira nereba ureka rero mubwire yego hano mu Rwanda banje imbokoboko kandi abantu b'imbokoboko barikwiza do nkawe umunyamurimo ahora n'imbaraga do ahora yikuwe nanjye nkuremo sha nakaba kamekuye nabwo ntabikoresha ubasha inkwani bari n'akandi gacupa ndakugurira Kanyana uri umuntu w'umugabo utari n'akavi ariko igitotsi kitangiye kumfata ariko nta kibazo gura amafuka usinzira no kuyamaye amafaranga rero reka nkubwire wowe baguhe bose bazi ko ncuruza imbeba za kizungu
Oje bazi ko zicuruza rwose kandi nta muntu ujya nambura. mu Rwanda bagura imbeba ze Za kizungu sha imbeba za kizungu. hano turi mu Rwanda ntabwo turi muri Kizungu imbeshyi ariko ntukasengesha ntabwo twiganye uruzungu sha muri Serayi ntabwo twiganye uruzungu sha Kosko yarazi ubwenge ubundi wowe wabushyize hejuru. yewe ubwenge bwanjye n'abantu nabushyize ubwenge bwanjye we nabushyize mu gacupa kanjye no mu gifu cyanjye. Wagiye kubaha abasaza iwanyu nta basaza bahaba wakanye wowe wazaje imburagiye wowe Manyenye wewe ndekure nawe we nyine uri kubw'imitsi yanjye wa mwana ukuntu naje nkwishimiye uri kongerokana sha rero we ntabwo nakweruka kandi urangurira icupa ndakwegerere icara neza rende ariko mahijeme rero ubona jewe neza nkugira inama uri kumbabaza kurogotura aya matwi yawe hano njya mbona bwa bwana sha bwo mu bipangu bumwe burya imiceri n'amafiriti ngo bariye sha uzi ibibabaho iyo bageze hariya muri korodoro igenda bite sha bapfa kuba basomye kuri ngufu baba basimbutse ibipangu ngo base na ba nyina ngo batababona kubabona kereka babataye imiyenzi mu maso bagahuma ariko ntibatinda kubabona sha uzi ukuntu babigenza bagenda hano bakigira darago banyweye ngufu bagishinga batwebwe twisumiye amaminwa sha tujabura no ku dushyimbo biri mu nkono hanyuma biriya biba byijusha amafiriti n'umuceri biriya ntabwo bifata mu gifu sha reka da bakubita ngufu urayibona nguki ngufu mbaraga sheje ngo ni mbaraga abazungu bagiye babishyiraho vorote ngo 48 vote ni ichisha vorote nyine ngo ni ubukana vote ariko winsebye winsebye kashanyiye sha vote twezeganye mu ruzungu muri Serayi uzangurire vote 200 sha umva 40 n'izi n'ebyiri urumva ukuntu bahita babigenza mwana babisha nabyuzi bigenda bite iyo iriya nguvu ukayimara ubu nyweye pirimusi ya kishe sogokurusha ikazi ebyiri ibaza ikazi ebyiri mu gifu cyawe kutumva none ni ukuvuga ngo bahita bigira intwari mu kabari uzi ukuntu babaciraho amashati bahita bamera nk'aba basaza bo muri 70 kandi ari ab'ibinyejana muri 300 kanguka ye kanguka dusome ndokozeho sha wenyenuraho ase